umutoza abayobozi banze kuvuga nabe ari nziza. Ujya ku icumi rwose. Wari ugiye gatandatu muri saa sita. Aho ni muri saa sita rwose. Reba muri kamera y'uriya mukobwa w'inzobe. Niri meyini. Niyo wayi. Coach match yari mu determination ku mpande zombi irangiye igiye ku ruhande rwanyu mu tatatu tarimwe muyegukanye ni analyze wadukorera umuntu ya mbere na mbere no gushimira abasore uburyo bitwaye kuko ya Kiyovune equipe nziza nayo umuntu mu byukuri ntabwo yabura kwishimira kuko yaba twebwe yaba bo twerekana ngira mu mukino mwiza muri mukino imishaka nko ari ubivuze. Kuri twebwe rero nka ekipe yari turi imbere twumvaga twifuza kwitsinda ngira ngo match twayitangiye neza tuyoboye umukino twari dufite confidence ku mupira twubaka neza tugeza no gushaka ndetse n'uburyo bwo gutsinda ibitego ariko birumvikana twakinaga na ekipe ikomeye ibyo ntabwo umuntu yabura kubivuga so iyo watsinze ubundi ngira ngo nta kintu kinini wavuga no gushima ibyagenze neza ndetse no kwishimira niyo nsinzi no gutegura ibindi biri imbere muri metero nka 30 adversaire mwagerageje gutuma adabona uburyo buri danjere yari consigne tutubwire ya sure yari consigne kuko imbaraga za Kiyovu ziri hagati kuri bio zikaba kuri safe ndetse na forward ariko birumvikana nibo batanga imipira ijya kwa kirongozi ndetse na Juma hanyuma imipira iva ku mpande birumvikana iturutse kuri abo bantu babiri nivamo ibitego ngira ngo twagerageje gutanga amabwiriza ahagije gupressinga cyane ku ruhande dusaba abakinaye imbere cyane ku ibumoso n'iburyo kuza gufasha abakina inyuma ku ruhande rw'iburyo ndetse n'ibumoso ariko nanone Abedi na Pasinao bari bafite izo nshingano ko Kirongozi na Juma n'abakinnyi bakina badasohoka cyane ahubwo bakina binjira ngira ngo rero byaduhiriye ntabwo babonye uburyo bwinshi nubwo wenda Kirongozi yacishagamo agacisha imipira myinshi imbere za mu gice cya mbere ariko nabyo ngira ngo mu gice cya kabiri twagerageje kubikosora kuko abamuhaga iyo mipira niwo twagerageje gushyiraho igitutu kugira ngo ntibongere kuransa imipira mu migongo yacu ngira ngo rero navuga ko byaduhiriye n'uburyo twabo twagerageje kubukoresha neza kandi koko muri match nk'izi ngizi ntabwo bisaba kubona mu occasion menshi nuko icya mbere ni uko izo nkeya ubonye ushobora kuzibyaza umusaruro rero nicyo cyari kinyuranyo naho ubundi Kiyovu ni ekipe nziza ntabwo twavuga ko twayirushije cyane ni ekipe yashobora kuba yadutsinda kuko natwe tuyitsinze komantari ku makarita no gutsinza ariko ubonye amakarita atatu y'umuhondo harimo ayo wavuga abakinnyi bihesheje n'ubushize niko byagenze by'umwihariko kuri Ismail Amor minota mike yakinnyi bagize amakarita abiri komantari kuri ayo makarita ya makarita byo birumvikana yego haba hari mishyaka ngira ngo nabwo navuga ko mu byukuri ari amakarita bihesheje kuko wayibonye wese hari icyo yagerageza agakuramira nubwo umumoro yayibonye minota ya nyuma ariko birumvikana po Kiyovu yifuzaga guhita atangiza umupira ngo ujye kwataka birumvikana ko rero yababujije guprogressa muri attaque yabo hanyuma of course byari muri avantage yacu biri muri disadvantage ya Kiyovu navuga rero ko yari ikarita mu by'ukuri iri merite ariko nanone ntavuga ko yihesheje kuko byagiriye akamaro ekipe ko nta wamenya ahantu uriya mupira wari ugiye kujya yashobora kuvamo igitego penalty carton rouge byose birashoboka nta njye ntabwo abakinnyi bavuye ku makarita babona yose buriya bafite impamvu byose biterwa na match ugiye gukina nayo nicyo yifuzamo na karite y'abakinnyi babo bafite twari tubizi ko mugenzi birumvikana na mbere na ekipe yavuyemo yagiremo ibihe byiza ikindi mugenzi ni umukinnyi kubagana imbere y'izamu kandi yabigaragaje koko igitego yatsinze nicyo atanze kikavamo igitego n'umupira atanze ukavamo igitego sorry hanyuma Didier nawe twashatse ko dutanga akazi kwa Mackenzie kuko Mackenzie nawe ni umukinnyi uri retrez offensive ariko twagerageje kuba twa limit imbaraga ze cyane zigana imbere kuko na
mu mitekerereze yacu twatekereza ko atazamuka cyane kandi azi ko afite umuntu nka Didier uri ruhande rwe yasize inyuma ye songira ngo yari approach ya match gusa bitewe na adversaire twa dufite imbere yacu ariko ntibivuze ko ariko bizahora bishobora kukomeza kuriya cyangwa se tugahindura kuko ngira ngo dufite effective umuntu ashobora guturuna neza kandi igatanga umusaruro turawupangira ibyawo ngira ngo cyari turaje ishinga ni ugukora devoir yacu neza tuyikoze neza twatangiye nabi ariko twe turabizi ko ari ibihe bibaho mu mupira si mu Rwanda gusa usibye ko mu Rwanda ariho ubona ko rimwe na rimwe nta gutsindwa bitajya bibaho bitajya byakirwa ariko dufite ingero nyinshi cyane mwege mu muzi gutangaza amakuru no kuyashaka mwatanga ingero nyinshi cyane hirya no hino bateye imbere no kuturusha mu ekipe adafite icyabuze na kimwe so ibihe nka biri iyo bije urabyakira hanyuma ugashaka ibisubizo ngira ngo rero kuba twarongemo abakinnyi benshi bagira abo basanga ntabwo kukanya byahita bihura kukanya uko tubyifuza nubwo wenda umukunzi wa ekipe waba yumva ko kubera ko wazanye abakinnyi beza ugomba guhita utwara igikombe na shampiyona mbere yuko itangira ariko siko biba bimeze ngira ngo ya no bisaba kwihangana yego tubigenderamo cyane kuko turatotezwa cyane bikomeye ariko nanone ko kazi kacu tugomba kwakira ibyo byose biri inyuma ariko yuzi ko hari ibyo urimo gukora yuzi ko ufite abakinnyi babishoboye ubizi neza ko ntabwo ushobora gukina udatsindwa ntabwo ushobora gutsina match zose nanone ntabwo wanone wakina match zose udatsinzwe ibyo rero abantu bagomba kubyakira no kubyemera no kurushaho kumenya umupira hanyuma uwo mukino w'ikirarane na Rayon Sports bamaze kwabwirya muzawukinira witeguye oya nta makuru mbifiteho ubwo wenda ndabimenya ariko kugeza aka kanya nta makuru mbifiteho murakoze cyane yeah.